ibintu bimwe wavuze biriho ubu ngubu muhazi intambara ubu nibwo buhanuzi bukuru ubundi bwo buhanuzi bukuru nubwo nashatse yajya mu mwuka akavuga ati ukuntu Imana ivuganye nanjye ntabwo waba ubeshye kuko waba uri so ukavuga ati mwitegure muhazi intambara mwitegure n'intambara oya nk'iki kintu cy'imuha n'intambara kirahari ariko ngo hari abantu bafashe Yesu bamwimuramo biterekamo uwo mwanya kandi bakatubwira ko ari hari umwe se ati tujye kureba Yesu hariya muri Kenya nawe wumvishije warinze abarangiza hafi bagera muri 400 bareba rwose tuye muri aka gace muri aka karere kacu yego yaba izo muha zirahari yaba intambara zirahari nko mu Rwanda hari impuha z'intambara abantu barimo bararwana M23 bararwana FARDC na za FDL n'ibiki byose n'ira mitwe yose na za sadeke zaraje ariko ugasanga abantu bo bahindutse abafana noneho b'intambara kandi amaraso y'abantu arimo arameneka. Satani ni ubushaka buriya kuri Satani we ni sawa uri kumva nari nawe ashobora kwenyegeza umuriro hasi abantu bamwe ntibamenye ibyari byo. Ejo muri numvishe umuvugizi wa M23 avuga ukuntu babona intwaro ukumva ko hari uburyo bishobora no kuba biba bifite umugambi wihishe inyuma mo hasi wize intambara none ndabona abantu bamwe basakoza ngo u Rwanda ibihugu by'Iburayi bishobora kuba bifite izindi mbaraga byarwihishwa abantu batazi kubera iki bo bafite inyungu z'icyo bageze gute bari gushakamo hasi. Urumva ne wantu ngenda hejuru y'ubwo bufana ahubwo agakwiye kuva n'ikindi kibazo wibaza Evo ese abitorero bakora iki? Umuturanyi yatewe nayo ntago waryama gusinzira kandi dufite abayobozi nk'abantu bayobozi bayoboye Kongo ubona badashaka kuva kwizima nese ugira ngo sibo bafite urufunguzo rwo gukemura ikibazo kiri muri Kongo. Gusa buriya baba bafite inzika buriya perezida bihurije uko ari batatu buriya bitagira ngo bavuga ati tuguciye urwaho batatugira gute tukurangiza. Buriya rigenya ndeba nk'abarundi n'abanyarwanda bari gushyamirana natekereza ukuntu tujya kugira umuco umwe ururimi rujya kumera kimwe urukumva. Nimufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center. Muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788302368. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Yes, reka nanjye ngusuhuza badukurikiye cyangwa se ukabura umukunzi w'ikiganiro Gospel Vara. Yego. Nishimiye kukwakira no kukubwira ngo amahoro y'Imana bane nawe. N'ubundi turi kumwe na Robert. Yego. Muri Gospel Vara. Yego. Meze gute Robert? Amahoro. Ndashima Imana n'inshuti zacu ndazisuhuje aho ziri. Yego. Imana ikomeze izirinde. Amen. Bari mu Rwanda bari hanze yarwo. Mwese Imana ikomeze ibarinde. Hari amagambo aba muri Vare. Bako mu minsi ya nyuma ngo tuzumva intambara n'impuha z'intambara. Yego. Amagambo yazi se? Ni Matayo 24. Ndayizi. Ni Yesu baramubaje ngo nababwire ibyo by'imperuka no kugaruka kwe. Aravuga ngo si ibyanyu kumenya ibihe n'ibihe. Baramutitirije nyine urumva bari kugirana ikiganiro. Abereka donc reference yo mu misi y'imperuka ntiyababwira umunsi ariko abereka reference yo mu misi y'imperuka. Avuga ati mumenye ko mu misi y'imperuka muzumva intambara n'imuhazaza. Yego hasi ubundi twahasomye. Yagiye avuga n'ibindi byinshi. Yagiye avuga n'ibindi byinshi. Katuhasome ubundi tuganire. Ubwo byanze bikunze ufite impamvu hambashije abakunzi bacu bagiye kumenya impamvu. Mama siyo cyangwa se Matayo 24 kwihute. Matayo 24 wahageze. Umutwe w'amagambo aravuze ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Yego. Yesu asohoka mu rusengero akigenda bigishwa be baramusanga
bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati nimurebe ibi byose, ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Eleyoni, abigishwa baza ahari biherereye, baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi n'ikihe? Ikimenyetso cyo kuza kwawe uri kumva n'ikimeruka y'isi n'ikihe? Urumva ko hari uburyo bubiri, hari ukuza garuka kwa Yesu cyangwa se kuza kwa Yesu n'imeruka y'iki y'ibihe. Yesu kane arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Ya ni amagambo yivugiwe na Yesu. Kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Iki cyo muri vare dukunda kugikora, tubagwishije vo benshi cyane. Baduhamagara batubwira ati muze murebe hano niho Yesu ari, twageraho tugasanga ni Yesu wundi. Iki Yesu yari yarakivuze, rero natwe twarakibonye. Ubwo birashoboka ko ashobora kuba ari hafi kuza. Wa murongo wa 6 rero. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Dushaka turetse. Karindwi reka tuyisome nayo. Ishyanga rizatera irindi shyanga, ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica. Muzangwa n'amahanga yose bahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanira na bagwe. Ariko waretse ngasoma ko ndeba ibintu Yesu yavuze bikomeye. 11 aravuze ngo n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi. Maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Barekeraho ngaho umuntu bishaka agiye gusoma ubwenge agenda asome Mateyo 24 icyo gice cyose. Ko Yesu yagendaga avuga ibintu bikomeye. Niba ariko yari Imana yarebaga uyu munsi akareba n'ejo hazaza, siko ibintu bimwe yavuze biriho ubu ngubu. Muhazi intambara n'intambara. Ubu nibwo buhanuzi bukuru. Ubundi bwo buhanuzi bukuru. Ubwo buhanuzi. Nashatse yajya mu mwuka akavuga ati ukunda Imana ivuganye nanjye. Ntago waba ubeshye kuko waba uri so. Ukavuga ati mwitegure Muhazi intambara, mwitegure n'intambara. Se niziriho. Hango hazaza n'abahanuzi bibinyoma. Haze n'abavuga ngo dore Yesu arahanga. Abiyita izina ryanjye. Twagera tukamubura. Ukigera ukahita umubura. Asanga bari gutera ikinya. Oya nk'iki kintu kimuhana intambara kirahari. Ariko ngo abantu bafashe Yesu bamwimuramo biterekamo uwo mwanya, kandi bakatubwira ko ari hari. Umwe se ati tujye kureba Yesu hariya. Muri Kenya nawe wumvishije warinze abarangiza hafi bagera muri 400. Bareba rwose ngo bagiye kwiriza hariya ngo bategereze Yesu. Ibintu ko bizaturimbuza. Ariko aranabivuze ngo hahirwa uwihangana kugeza iki imperuka. Kuko yavuze ngo bazayobya benshi bagire gute, bagwe bave mu byizerwa. Imana ya Okay Robert, twahere kuri ibyo by'intambara n'impuha z'intambara. Yego. Tugaruke muri aka gace kacu. Ibyahanuwe nimwe birasohora hari. Yego. Ko iyo bavuze ngo ishyanga rizatera indi shyanga. Ukayakumva umuntu ishyanga. Ubundi ishyanga uzi cyari cyo ni igihugu. Oye igihugu ni ubwami, cyangwa ariko ubwami bushobora no kuba buri vaste, kuko ubwami bushobora kuvamo empire cyangwa se empire. Ishyanga ni abantu bahuriye ku kintu kimwe, bahuje ikintu kimwe. Ubu wenda nk'itorero ry'Imana Bibiliya iryita ishyanga ryera, kuko bafite ihuriro rimwe, Kristo umwe, umwuka umwe, kwizera kumwe. Bitwa ishyanga ryera. Iyo abantu bahuje ikintu kimwe bahuriyeho, ururimi, umuco, uri kumva, bitwa ishyanga. Sibyo? Yego. Bitwa iki? Ishyanga. Icyo bita ishyanga. Yego, urumva nyine twedere kuri izo mpuha z'intambara. N'intambara ubwazo. N'intambara ubwazo.
tuye muri aka gace muri aka karere kacu yego yaba izo mpuha zirahari yaba intambara zirahari nko mu Rwanda hari impuha z'intambara kuko iyo perezida w'igihugu runaka yifasha akavuga ati ngewe ariko ndekara y'intambara nzabatera tu undi ati nzahagarara kuri Goma ariko Kigali amaherezo nzabarasa burya barimo none se si impuha z'intambara se ariko hagati aho tukumva intambara yo mu M23 na FARDC biri kurwana muri Kongo harimo intambara hano twebwe perezida wa Kongo yazanye icyo twakwita igihuha cy'intambara kuko itaraba intambara sibyo ariko intambara yiri never nawe ati I agree with you sibyo iyo ni impuha y'iki intambara ariko no muri Kongo harimo iki intambara ngo bazamukuraho binyuze mu zihe nzira nani babizi se abakariya barakabasemuriye bashobora kuba batarabasemuriye ntabwo bigeze bakumva binyuze mu zihe nzira twebwe ko abanyarwanda tubizi buriya neva kukanira kazira yakumva bazakamushyire mu gifaransa oya ariko wakwiye kukumva kuko ashobora kuba yarakumva ikirundi n'ikinyarwanda ashobora kuba yarakumvisha ntagasobanukirwe bazakamushyire mu gifaransa neza ko ntekereza ko cyari cyo yumva neza ariko uzi ko unyibukije buriya kari akantu barakumvishije cyangwa cyanyuze mu zihe nzira anyway reka twigarukire ku cyo nashaka kuvuga urumva uko biri kose iyo tuvuze intambara hazamo imbunda hazamo ibisasu izo mbunda tuvuga ntabwo zirasa amashaza byanze bikunze biriya bintu bivamo biratwika birica ahubwo bivuga ngo biratwika biranasenya birarimbura hazabaho ibihe by'imishyitsi n'inzara ufite ukuntu umucunguzi yabivuze neza hano hari intambara ntibahinga evo ntabwo wahinga ute se nta mutekano urumva nyine nibyo nari ndimo mvuga iyo turimo tubona ibintu birimo bisenyuka abantu barimo bapfa njye ikibazo naje kugira ni kimwe dukorera kuri social media tuberaho ugasanga abantu barimo bararwana M23 bararwana FARDC na za FDL n'ibiki byose n'ira mitwe yose na za sadeke zaraje ariko ugasanga abantu bo bahindutse abafana noneho b'intambara kandi amaraso y'abantu arimo arameneka tujya tubibona hari abantu wenda benshi usanga bakoresha n'indimi z'amahanga ariko ugerageza kubisemura ukabibona ugasanga abantu babaye abafana ugasanga bamwe bari gufana M23 abandi bari gufana FARDC ukagira ngo na APR na Sport bahuriye muri stade Amahoro barabo bafite umusifuzi niyo mushatse kurwana habari na polisi hari abafite n'amakarita arayaguha ugasohoka mu kibuga ariko hariya turi gufana FARDC turi gufana M23 ariko amaraso y'abantu ari kumeneka ubundi uyu mwuka wo guhangana uva kuri satani satani niwe ushaka buriya kuri satani we ni sawa uri kumva ni nawe ashobora kwenyegeza umuriro hasi abantu bamwe ntibamenye ibyo ari byo ejo muri numvishe umuvugizi wa M23 avuga ukuntu babona intwaro ukumva ko hari uburyo muri FARDC ashobora kuba harimo abantu bashyigikiye M23 mu nyungu zabo ntabwo baziye kuko bazikunze wenda mu nyungu zabo sibyo bazana intwaro M23 kuri intwaro irazibambura izaka abasirikari vuga ati mwakire twirire n'ubundi nimuduhemba mwirire n'ubundi nibaduhemba sinzi niba uri kunyumva ubwo nabo bafite izindi nyungu babona urumva baba bafite izindi nyine none se nibazanye intwaro kuyigurisha bakamuha amafaranga uri kumva cyangwa bakamuha ayo mabuye y'agaciro n'urugero nanjye ko byose aho bari arahari oya Kongo igira amabuye y'agaciro si ibanga rwose sibyo ari naho ngiye mu mboni zanjye ndeba donc ibi bihugu by'i Burayi bishobora no kuba biba bifite umugambi wihishe inyuma mo hasi wizi ntambara none mbona abantu bamwe basakuza ngo u Rwanda rurarengana ibihugu by'i Burayi bishobora kuba bifitemo izindi mbaraga byarwihishwa abantu batazi kubera iki bo baba bafite inyungu z'icyo bageze gute bari gushakamo hasi mu mabuye y'agaciro bakaba bati nitudatezamo imyigaragambyo nitudatezamo imvururu uri kumva uburyo bwo urumva igihugu kitekanye gifite amahoro
ntago bakubona uko uburyo bajya kugira gute gusahura umutungo w'igihugu. Ariko iyo ahantu hari intambara abasahura inyuma baba bahari bari kugira gute batunda. Ni ikintu gikomeye, ni ikintu kibabaje uri kumva. Ariko nubwo bari gutunda amaraso y'abantu nk'abizera ari kumeneka. Urumva niho hantu ngenda hejuru y'ubwo bufana ahubwo agakwiye kuva n'ikindi kibazo wibaza Evo. Ese abitorero bakora iki? Ku itorero ry'Imana ari universel bakora iki? Abi Burundi bakwiye kucara bagasenga bakabwira Imana ikazana amahoro. Abo mu Rwanda tugasenga tukabwira Imana ikazana amahoro muri Kongo. Kuko umuturanyi yafite ikibazo already nawe ugifite. Ayo umuturanyi yatewe nayo ntago waryama ngo usinzire. Kandi dufite abayobozi nk'abantu bayobozi bayoboye Kongo. Ubu nabo badashaka kuva ku izima. Nese ugira ngo sibo bafite urufunguzo rwo gukemura ikibazo kiri muri Kongo kigakemuka. Yego. Rero umuturanyi niwe afite ikibazo, natwe dufite ikibazo. Tukwiye kwicara tugasenga Imana twebwe Imana watubabariye. Watubabariye ukatugirira neza. Urumva ngiye abantu niho ari ikibazo kimwe. Abafana urumva abantu barimo bararwana. Barwanye pe. Bafite nibyo barwanira. Kuko wumvishe nk'impamvu M23 wirwana wakumva ari impamvu ifatika. Tugiye tuvugisha ukuri. Ariko none ikibazo ni iki ngiki. Uko biri kose abantu bari kurasana. Nubwo M23 ifite ikirwanira ariko ntago biraba bafite ari inkoni wa mugabo. Ntago ari ngo bakwita ku kibuno bavuga ati genda. Ni isasu. Nta masasu. Afite ibyo ari kwangiza. Afite ibintu ari kwangiza. Kandi abo bahanganye nabo nabo barabarasa. None se ntago bicara ngo barebere. Putin kuri abavuga ngo arakomeye kuri Zelensky. Nyuma uzi umubare w'abasirikare batanga uzi ko amaze gupfusha ibihumbi bigera muri 100. Abantu bari bazi ko rwose bizaba ari ibintu. Ni nacyo kibazo Kongo ifite. Kongo ishobora kuba yarizi ko M23 ari nka kuno kwanuza kwa Zelensky. Izazi gahita yiyunyuguza. None yarayihagamye. Burasijya ngo niyabahagamye vo. Abantu bazi icyo barwanira bafite imbaraga z'icyo barwanira. Ntabwo bapfa kubatsinda. Utabumvishe ngo batega amatwi. Uzarebe n'umuntu mutoya. Iyo ari kurwana ariko afite impamvu arwanira ntabwo wapfa kumutsinda. Rero ikiba kibaho ni iki? Baba kwiye kwicara bakagira gute bakumvikana. Bagazana amahoro mu karere. Nubwo Yesu yavuze ngo ibi ntibizabura kubaho nyine biri kuba. Ariko nanone abizera Yesu yarabivuze. Ariko Bibiliya tugaragariza ko tumusenga tukamusaba akatwumva. Yego. Niba Bibiliya ivuga ngo mukomange muzagira gute muzakingurwa musabe muzahabwa. Abizera bo mu Rwanda dukwiye kwicara tugasenga tugasaba Imana kuko ari igena byose. Ega Imana mu Mana ifite imbaraga zo kujya mu mitima y'abayobora. Uzikwisha muri Imana dusaba gusengera abayobozi bacu. Njye nkunda kubwira abantu badukurikira hano ku mbuga nkoranyambaga hari ibintu bitatu ukwiye kwicara ugasengera. Ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe, umuryango wawe n'igihugu cyawe. Iyo tuvuze igihugu nabayobora igihugu. Sibyo? Wavuga igihugu utavuze abayobozi. Nibibaho. Igihugu kigira abayobozi. Abantu bakwiye kwicara bagasengera abayobozi babo, uri kumva? Bibiliya uzi ko ibidusaba. Dusengera abatuyoboye. Dusengera abami n'abatware. Dusengera abami n'abatware, uri kumva? Kugira ngo tubashe kurya ibyiza byo mu gihugu. Uyu munsi rero niba Kongo irimo intambara bivuze ngo abitorero bakwiye kugenda bagapfukama bakabwira Imana kugira ngo abatware babo bumve impamvu yo kurwana bayihagire gute bayihagarike. Sibyo? Abantu bakwiye kwicara bakitwa ati Imana dukore iki? Pana kuvuza induru. Uribuka wa mubyeyi nakiye hano avuga ati umusambanya azavuza induru n'umupasiteri ayivuze. N'umuhanuzi avuza induru. Ubu abizera bakwiye kujya kure yaho barasanira bagasenga bakabwira Imana ati Imana girira neza abantu bo muri Kongo. Pana gufana. Girira neza abantu bo muri Kongo. Girira neza aba bantu. Buriya M23 impamvu irwana ni akarengane. Sibyo? Ariko umuyobozi sata yicaka bati ibi bintu nibikemuka. Buriya perezida afite ijambo rimwe gusa. Byararabikemutse. Neze ko avuga ngo mwamufata intwaro mujye kurwana abasirikare bakagenda. Ababwira ati nimutahe nago bataha. Nako kanya. Nese umuntu yajya kurwana nutamurwanya. Njye ariko mbibonera mu mboni z'iki zibi bihugu bikomeye by'i Burayi biba bifitemo inyungu zikomeye rwihishwe. Yes.
mu minsi yashize muri Afrique de l'Ouest wabonaga harimo ibintu by'akajagari n'akavuyo, ari amakudeta ya buri kanya, ari amakudeta ya buri kanya byishwe inyuma n'abafaransa, aho abarusiya bakandagiriye hariya. Gusa buriya baba bamufite inzika, ubonye perezida bihurije uko ari batatu, buriya bitajya ngo bavuga ati tuguciye urwaho batatugira gute tukurangiza. Ariko ushobora gusanga uri kumva Evo akarya jambo ryo muri vare rivuga ngo tugaragara nk'abantu batariho ariko dutunze benshi, byaraturutse kubitorero bapfukamye hasi bagasaba Imana, akavuga Imana waduhaye amahoro muri aka karere. Amahoro satangiye kuza, Imana yumva gusenga kwa abantu ngo bagiye no gukora umuryango wabo, bakava muri sede yawo, bavuyemo redi, bavuyemo cyangwa barabisabye. Batrawore barabikoze. Meruka basora itangazo ariko nyawo no kubisaba ntago ejo bundi Traore yakoze ikiganiro avuga ati procedure irakomeje urukundo. Nufite ubwo ko bazakwica avuga ati bandese. Ikosa bakoreye Sankara nge nibazari inkorera. Aho Sankara yategewe ngenda hazi. Kandi ngo bamaze kugerageza nk'ishonga zirindwa gatere akabara ababeshyi. Ntago mwaba mwarakoze ikosa rya mbere ngo tureke kutari kosora. Sibyo. Abantu bakwiye kwicara bagasenga. Bakabwira Imana akabwira Mana aba bavandimwe bari kurasana Evo, aba bantu bo muri M23 ni inshuti, ni imiryango. Dukurikije uko bakase imipaka, sibyo? Ni abantu bavuga ikinyarwanda, urumva ni amaraso, tujye tuvugisha ukuri. Buriya rigenya ndeba nk'abarundi n'abanyarwanda bari gushyamirana, natekereza ukuntu tujya kugira umuco umwe, ururimi rujya kumera kimwe, urukumva ururimi ni rumwe rwose, turashyingirana. Avuga bizera ntidukwiye kujya gufana, ahubwo dukwiye kujya ku mavi tugasenga, tukabwira Imana turindira akarere. Yego, urumva nubwo u Rwanda n'u Burundi bitameranye neza, ariko ntabwo dukwiye kujya hara tugafana wa mugani, dukwiye kujya ku mavi tugasenga. Abarundi mwicare, yaba bari mu Burundi, abari muri diaspora y'u Burundi, mwicare musengera aka karere, tubwira Imana tugarurire amahoro. Niba n'ikibazo cyabaye abayobozi bacu guhuza, niko gusenga nyine, dusengera abayobozi bacu, umwuka w'Imana ubajyeho, uri kumva sibyo, bumvikana bavuga ati. Kandi tugiye no mu buryo buri politike, burya ngo nta mwana muri politike, nta mwanzi uhoraho. Reka ntago ahoraho, ntahoraho. Nabaho ibyo twakora byose, ibyo twajya byose, ariko nta mwanzi uhoraho kabisa. Ikiba gikeneye ntekeza ko uko abantu bagira amahoro, ari uko bagira imigendanire, kuko muri biriya yaba Abarundi bafite ibyo bari guhomba, yaba natwe dufite ibyo turi guhomba. Oyange ntago nashyigikira abafana, never gufana. Nese Evo reka ngwe nk'urugero rwa hafi. Uyu munsi igihugu cyacu kimaze kwiyubaka, nawe urabona ko kimaze kugira ahantu hashimishije. Ari ukuntu umubyeyi uri kumva agira abana bakastragolingana nabo, kubagaburira kugira gute, ariko akagira handi umwana arangije kaminuza yofaringa akazi, ukabona yagiye mu kazi, do ukabona byatangiye kwinjoyinga uko yamvune y'abana. Mbona n'igihugu cyacu kigeze ahantu, donc abantu bakitangiye batangiye kwinjoyinga, donc imbaraga z'icyo barwaniraga. Yes. Uyu munsi rero kujyaho ngo dufane, nge Robert ngo fane ngo M23 FARDC, urukumva nkaba ruvumbe ejo bundi nabonye bari gukora ibimenyetso ntazi, sibyo? Biranuka, donc ni ruvumbu nyine wabikoze, ariko abizera bakwiye kwicara bagasenga Imana. Nese uyu munsi M23 nibiri kurwana na FARDC, urabona ko igenda izana amaboko adasanzwe za South Africa, Burundi, Kenya, Sadeke, donc ibintu by'imbaraga nini. Uyu munsi ije karasa M23, nitwe turi ku mupaka cyangwa se n'abagande mu gihe bahunze. Umuntu utunze urugo nashushanye iyo mu rugo rwe hajemo abandi bantu biyongera nko nka babiri bari bariwe, donc uburyo bw'imibereho igize gute, irahinduka ari uburyamo, imibereho irahinduka. Natwe uyu munsi aba bavandimwe baje twaba dufite ibibazo, tukwereho gusenga Imana ikajya cyane cyane muri iyi mitwe y'aba bagabo. Perezida wa Kongo abasenga mu musengere cyane, sibyo? N'u Burundi dusenge Imana igire gute, ibaha imbaraga, ibaha ubwenge, ibaha ubushobozi, kugira ngo nibura babashe kugira gute gukemura iki kibazo. Naho abafana bo ni amaraso y'abana b'Imana. Ninde muntu usenga wakishimira ko amaraso ameneka? Imana irema abantu ko ifite umugambi mwiza kuri bo, ifite umugambi wo kugira ngo bapfire. Nese ku rugamba harwana iki? Narakubwiye ngo harwana abasore,
abatekereza ntambara sibo barwana abasore rimwe na rimwe batazi n'icyo barwanira. Kandi iyo abantu bari ku rugamba nese urugamba rwabura kajoriti rwabura amamayiti nibibaho. Tukwiye gusenga rero Imana ikagira gute M23 nibiri gusaba babyumve bayibe amahoro atahe mu gihugu abantu babe bongere bagenderane. Uyu munsi niba hari umuntu umunyarwanda wahiraga Goma ntagifite uburyo bwo kugira gute kujyayo no kujyayo ni ku masaha none hari n'utinya akavuga ati sinjyeho hari ahantu hagize gute hari inama. Ikindi hari n'ibikorwa remezo birimo bisenyuka. Yes. Tufatiye urugero ku Rwanda. Niba tuvuga ngo tumaze imyaka 30 ariko turacyari kurwana no kwiyuba. Turacyari mu ngaruka z'ibyabaye. Kwibuke twiyubaka. Bivuga ngo hari ingaruka tugihangana nazo. None mu myaka 30. Erega ingaruka iyo tuvuga ingaruka abantu nibakareba ibi bikorwa remezo gusa. Hari ingaruka psychologique. Hari ingaruka philosophique. Sibyo? Buriya Evo uziko ibikomere abanyarwanda bafite byaturutse kuri genocide donc sinzi uko nabivuga byaromowe ariko ingaruka zabyo komorwa ni kimwe ariko kugira inkovu ni ikindi. Sinzi ni munyumva neza rero ubu buryo ni experience dufite mu buryo bw'intambara ari nayo nshimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu ukurikije uko baba bushoto bati baradutera bagize gute bakaceceka nuko bafite experience y'iki yuko intambara nta keza kayo. Ejo numvaga president yaravuze ko nta wazasaba uburenganzira bwo kurinda abanyarwanda bwo akwiye kurinda abanyarwanda. Yes. Kandi uko ni ukuri none ndakwiye kujya gusaba uburenganzira hari ukwiye kujya gusaba uburenganzira bw'uko urebera urugo rwawe ibibaho uburyo bwose umugabo muzima numenya kurinda urugo rwe mu buryo bwari bwo bwose nibwo kuba umugabo nagaruka kuba umugabo ari ukuzura ipantaro wapi dufite abagabo buzuye amapantaro ariko batazi kujera ingo zabo sibyo kuba umugabo ntabwo ari ukuzura ipantaro. Ari n'akandi kantu ngenda mbona ku bindi bihugu byinshi bishobora kuba bigirira igihugu cyacu ishyari kabiri bigitinya. Sinzi niba ubizi ubibona mu mboni ishyari kugitinya ibyo bintu bibiri. Twigarukiye ku byacu ariko rwose abantu dukwiye gusenga. Yego. Aba bantu wavuga ngo bameze nk'abafana ariko bakwiye kwibuka ko hari ahantu hari ibintu byinshi cyane biri kubategurira. Iyo tuvuga abafana abantu batwumve umufana ni umuntu umeze ute ni umuntu ukora strategy zose kugira ngo intambara ikomeze igire gute ibeho yishimye. Hari abantu bishimira mu byago. Urumva nyine abantu bameze nk'aho banejejwe nuko abantu bari intambara iri kuba. No. Ariho nahereye nunga gatoki muri ibi bihugu binini bishobora kuba biza bikisha inyuma y'intambara mu nyungu zabo. Urumva niba abantu bari i Burayi sibyo bakaza gusapotinga intambara sibyo mu rwego rwo kugira ngo bibabone uko bicukurira abo bo ntago bifuza ko yanahagarara sibyo ariko twebwe turebera hamwe ingaruka z'ubuzima n'abavandimwe bari kwangirikiramo bakomereka abandi bahapfira. Tukwiye gusenga Imana ikagira gute ikabihagarika kandi Imana ishobora byose. Imana ishobora byose. Ari igihe bura yenya ngira inzozi hari igihe Afrika hari igihe Afrika izagera donc ikigobotora ingoyi y'ibihugu by'i Burayi no na Amerika. Kuko ubona ari ukuntu mu buryo buri hidden colonization bayikomeje. Ari nayo ikibazo kiri muri Kongo ushobora kukirebera kurenza uko wakirebera ahandi hantu. Yego. Roba. Ndumva byari ibyo gusa nyine abantu baho kugira ngo bajye gufana intambara bakwiye gushyira amavi hasi bagasenga bagasaba Imana kandi n'ishobora byose. Akuzi kubura kugira ngo igihugu kigira umuyobozi mwiza bituruka mu masengesho y'abitorero. Aku u Rwanda ziko dufite ishimwe rikomeye cyane kuba dufite umuyobozi w'umunyabwenge ishimwe rikomeye. Yego. Roba ikiganiro cya Gospel Valley.